baje gusaba. Aha, musa sishaho ko fata iriya. Akose ubu koko dufitishije ibintu yabasabye nibyo muri gukora. Nese niba babwiye ngo mutere ubu nka wintu uri kuzana no kujya. Kandi ngiye gufata iki. Uzikazi iracyari hano kujya kugende. Sundi kwagiye ngo we ntabwo uri umukozi hano. Nujura muvugira mukora ibyo muri gukosa. Ntabwo mugenzi wanyu ari kubabwira. Aha, kandi ndasishaho. Bariye. Waramumanajinze, akufitivuzivuzi. Simbona bigaragara. Niba twese turi abakozi mwabona. Kishinzi kavuye. Mugira neza hano. Muhatunganye neza. Mugire, ubi ntabisagwe. Aha naho mushaka gatambaro munyuzaho mukungugu guhabi. Urukundo. Mugire mukore. Kandi nk'ubu reba ibi bijegere. Reba ibi bijegere mu rukundo. Reba ibi bijegere igihe byagwiriye aha ngaha. Nta muzi gufata umukubuze ngo mukubure. Ese ubwo muritura mukinjira mwaho muri kontwari nta wundi muntu uri mwaho ngaho. Mukore mwese. Musohoke mujye mwicara uko hano hari. Iyo uzi ukayiterura ariko irakaza. Muri kontwari we uri kureba kontwari. Twari ari kutwigiriza umwana wajya ngo naga ari umuyaya nk'abana. Isuku igende neza. Iyi jise wayanditse? Musubiza hoje. Yandika atandika biramureba uri muri. Mwihore, mugire. Nasi Jessica. Wazanye igitabo tukabara. Iyo ji ahantu ikuye ntabwo ari iri hari. Nize mirunga. Jessica wagiye kujugunya no mu ji ahantu yari. Nese aho. Subiziraje ahantu bivaye. Usubu niyo ji. Niko kazi ubonye ko gukora. Nese hano hantu hasa urabura gukubura murimo murarwana ni rwayireshya hano. Nasundi ji hari umukiri uri hano. Ukora iki hano? Ukora iki hano? Sawa nyine. Ushinzwe icyanura ku buryo uzo kuduhagarara hejuru bose tugomba gukora inama. Iyi jisi undi n'ururabo. Mucama. Bimeze bite? Bose dukora inama una mukobwa bari kutuvunisha. Se sho wajyaga kwitwara gutyo ko twese twaje dushaka kubavunisha. Mukora akazi. Mukora cyangwa utahe. Mukora akazi cyangwa mutahe. Jessica. Yego. Hato n'ibiro bingahe inyama? Gusa amahena abiri. Amahena abiri cyangwa izejo zarangiye zashize kare. Haka mushete gahi. Mushete karahari. Ayeneze. Numbe. Achirumba. Ariko abantu bari kwinubira iki service nkeya n'isuku nkeya n'urukundo ibyo muvuguru bajyana imisinga Jiswaza nimweyo suka kubura hano nakubura hahaye ya nako tuzadukora ibintu byose umuntu ahembwa mwama uwa nzamenye ngo nzagura ivaze mbateremo muri ibiki vaze se mucho waduhaimwe tunkawe nushaka urwaye uzarwubaka umambo nukwinena ukurendo mukora isuku hose Jessica ji yawe utaza kumenya none Urase winjiza imyanda mu maguru y'abantu. Nahandi wakubura. Nusi bosi njye ngiye gukubura. Gukubura mu maguru ga Jessica. Ubundi nkuwo wakayisumwiruka ngaho rero. Nasi mwavuye mu cyanga kubura.
mukore isuku hanagura cyane hanagura niko ntayo hanagura wakube harahiye nta mwanya uhari byo mugishije ukuri najye mureka ibyo byo guhangana ahantu twese twaje mu kazi ariko mama umeze nkaho wajya ngo muri kwaso cyangwa kwa nyuma ahangaha ninde uri kurya brochette se ninde uri kwa se na nyuma just menda naguhamagaye kwenda wakakira bati karibu asha muri mukwisha ndetse mwitamo cyane komera tegera komera raho makuru karibu gisafinga neza ni karibu muzigo nguyu rero muzigo nguyu kugira ngo intebe ntabwo wasanga ari niyo bidakora kanyete mwindi nebe izi ngizi zigize nyane muzigo kama musanze ako ntahize muzani nshyashya Musozi intebe ngize amazemo. Izo ntebe ariko rero nazo bireyo mwa uya sheri nako boss oya iyi ngiyo irekereka turi okay reka nazira abazizane ubwo turabyumvikana mu biciro nta kibazo akira izo nazo ziza nta kibazo turagenda tubivugana nta kibazo yani intebe ingi wa ninde uri kwa oya Komero kamufite intebe usibye bari gucira aho kumeze nk'umuntu uri muri massage kwicara nta kintu aho muri stock dufite intebe nshyashya uko tujya ngo abakiriya gerwa Ani umenye mufite mu giseke. yewe amakuru karibu hari icyo natangwe naye turi kugira ngo tubaze abantu Komeza ibyo mwari. turakora twanje gukubura twaje gukora tubana kumurage aho twicara abakiriya ntibanze kwicara bose igisore cyane kandi ahangaha bafite umwihariko rwose barabitanga no mwerekana kwigaro no kwigaro ufite uburemere bwo kuba yakwakira abantu benshi Ako nize ko amafaranga mwambwiye. yani no kwigaro siyo babandi babatirijwemo siyo babatirijwemo umwami babandi bakuntu muje mu gikoni murebe ibintu mucoma atari yatunganya umufasha kubitunganya reka n'inyanirwa ifaranga rirajeje kandi ziye turayimba tonde ibyo tumanze twumve ngo ati ahagaze ate agasate sibwo nazana urumva nati namuzanira umuntu uje Ese mwari. yes Mutwacha ni twamuze. mucocozo Bakira ko hani marabwira bose. Bose muri ariko nawe uri muhagarara hejuru ngo umutote amagambo yakubwiye kuri bamara kuvugana amafaranga bakumvikana ari bukugurire usubira mebeye ari kuvuga ko aratanga ngahe wowe murumvikana jewe wari wambwiye ngo sinjye munsi ya miliyoni zingana ariko uko twabivuganye nabikoze wowe mukurikirana manzi umwereke imbibi n'akabare ngo wagire umwumvishe ko hano amafaranga azavamo kara Muri gikoni komo nase icocozo reka gaterwa no kubishaka ariko ubundi ibyo nibyo bigezweho muri ino minsi natwe tutegetse gushyiraho amakaro twayashyizeho oya no ni uguhanagura hari ikibazo se kandi wowe wa mugani ngo urashaka kuvanga icocozo cy'inkoko kwacu cy'amafi kwacu ukabitandukanye rero abantu barya akabezi ntabwo baba barya inyama z'ihene. Abantu barya inyama y'inka igiti ntabwo baba bakunda kurya
kubavangira ngo bere kugende kandi bashaka. Hano rero impamvu byakabeze twatekerezaga ariko wowe ubwo turadukora nta kibazo. None se visite ntabwo agomba kuza mbere. Aya visite za mbere ntabwo aza mu. Naho ubundi shefu. Urabona ko ibintu ari mama wararaje. Inda rimwe, ebyiri, eshatu, enye. Yarebye. Yarebye. Ako tuwarete no kuzisanya umuntu akabakuze. Bizaterwa n'ubushake bingana kugura ikibazo. Oya tuwarete ni nziza ariko noneho ku bagore baratandukanye abagabo wari ukwabo cyakoze wayividoza wazana imodoka ikayividoza Tuvuze ko zuzuye rero. Zaruzuye. Oya ntabwo ziruzura gusa ahantu umuntu agenda akajugunya kosa. Reka tube twumva. Uzi iki cyapa cyanditseho ngo icyapa nyine cyanditseho ibijego ariko se kamara washyiraho icyapa. Washyiraho n'icyapa. Ntabwo tujye mu bice. Zana twandike. Zana bikasha Urandika se kumvikana. Aretse none mwaganiye iki bo uyu yaraje turabivugana bimwe ambwira ko muziranye ndamubwira rero nanje ibyo namubwiye ugavuga ngo muraganira nizere ko rero nta cyahindutseho Byaba byiza cyangwa byaba bibi genda umukiriya ahantu ndahashaka ndanahagura yego ariko ndahagura uko hari nta suku ihari cyo ni kimwe urabona ko n'amapave yawe uretse gatoya umukwe mbaze nkucira umugani ubukwe bwose bugira umuranga sibyo iyo umuranga amaze guhuza umukwe n'umugeni umurimo w'uburanga uburangiye ushaka kwahita wambara imyenda yo kujya guhinga ukajya guhinga nta kindi kintu bazakubaza wabyumvise wowe rero uri umukomisiyoneri akazi kawe waragakoze byararangiye waraje urarambagiza wampuje n'ugurisha naye ndugu mureke kwiyumvikanya amagambo y'abakomisiyoneri turamenye ntashira aho ngura nahabonye uroni isima wayizinamo abakiriya oya ino sima none navuze ngo twamwigira kure siko nakubwiye noneho hano tukahashyira akandi gasima cyangwa se amakaro oya nibyo ibintu bigezweho ni mugabo business ushobora kuba utazi ngo business ni igiki urananira kwatunganya gutya nkakora ukuntu ako nyiraho niwe wahakoze gutya ariko ntekereza ko akabari na lokasiyo gaherereyemo ahubwo akabari ni nje mbona ko ari nta makemwa niko gakomeye katagize mu gihugu cy'impumyi yipfuye rimwe iyobora isigaye ubu nawe niho ubona niho uzi ariko akabari ntabwo rero guca imiganano ntabwo nje guca imigani ufite amafaranga gawe wakajana n'ahandi ugahaha ibyo kuvugurura ku mafaranga bambwiye miliyoni 3 kuvugurura rero ahasa hanje nahanyiraho ndico mfite ndi kugurisha niki ni iseti se ni iseti ni iseti yonyine nyirahariye ngo tugure ari hanze ibyangombwa by'ubutaka biri arabifite nese yabimpa turagura turebeye kuki UPI yahantu ni yihe urayifite byo byaboneka n'inyubako yose uragura hano icyo ndi kugiye kugura niki ni iseti si urayishakira UPI uje kugura akabare kose wowe urahaza uragura mvemo ujemo nimutandukanye amagambo abiri kugura no gukodesha nimba ari iseta yonyine ufite ubwo genda kugurira iseta nkodesha na nyirakabari nako bimeze weho rero nuzi ukangurira iseta ugakora aragira ngo ni njurimo ajaje arakumbonamo ubwo noneho ibya UPI tubivuyeho byo bireke nifuza kwakura hose muzahura ntacyo amasezerano y'ubukode bw'inzu wakoreragamo mwagiranye n'uwo wakodesheje nanjye mbashe kuyasigarana nk'aho ari wowe ugihari kandi hano bose reka nkubwiriza hano haba abakiriya bameze niko kabari gahari hano hari abakanishi hari haraparika abashoferi hariya hirya haparika abamotari ahangaha bose niho barira niho banywera ahangaha naragushima abagabo mwe nababwiye niyo umukwe n'umugeni amaze kubonana umuntu w'uburanga warangiye ahubwo mwebwe mwavuga muti duhembe tugende mukomeze mujye mukaniriza
icyo twifuza ni uko mwakumvikana tukagira no kwicyo dusura n'uko twakoze. Reka nyereke amasezerano yagiranye. dore ngako Mwatangiye gukodesha kuri tariki 12 z'ukwa gatandatu muri 2023. Sibyo? birahari biranditswe. Ubu tugeze ku itariki zingahe? sisi tureshatu Tugeze ku itariki 3. eshatu Ukwezi kwa na n'ebyiri z'ukwa karindwi. hanyuma amafaranga y'ubukode watanze. Biragaragara ko watanze amafaranga y'umwaka umwe kugeza ubu ngubu yasigayemo ntiwayishyuye. Niko amasezerano. Ndaranishyuye. Urararishyuye. Ari niyo mpamvu ari no kugurisha kugira ngo ave n'ideni. Ubwo ni ukuvuga ngo muri miliyoni 3 ushaka zisera. Ko mbona wishyamo miliyoni 2,800 urasigarana iki? Ese icyo ni ikibazo? 200,000 urahemba mu komisiyoneri. maze rero nahoze ndi kubigusaba kare kora ibikugenza ibindi uragenzwa n'iki. Nagize rero nzana abakozi bandusha umubare ubushobozi abagendaga baragahembwa rero Gashizemo. ya Ese kujya kongera mu masezerano. maze usizirashiremo Reka shyiremo izina Ntazaragiye. Hano harimo bijyo bigegerwa. Ngiye ushyiramo noneho Yohana. Mbese urashiramo izina ryawe tutaranzura uvuge ko wishyuye. Tugashyiramo ayawe. Kuko urumva ntabwo ari sisubika. Ikindi kintu rero gihari. Ushaka se? Ikindi gihari. Niba uzi ko ugiye kugura iyi seta kakabaye. Uremeza ko abakozi banje bari hano. Ugomba kubaha amakazi. Ntabwo ngiye uburaka. Byo biri mu nyandiko. Kumvikane yuko Tukabija no kwa noteri ukamico cyangombwa cyuko abakozi banje nsanganye. Murakomeza gukora. niza kuri yo karamu. Abakozi ni sera. Reka memoreze. Ntabwo nandika uretse gato. Reka tumvikanye. Mba nkubwire mwarabu. Nawe barashyigikiye. Yego boss. Icyo nicyo cyihame. Genje gukora iyi business shakira umuryango wanjye akazi. Yego. Abana banjye barize n'abavandimwe tuvukana barize barasoza ntibarabona akazi. Hariho gahunda yo kwihangira imirimo. Jewe amafaranga mfite nawe gukodesha aha hantu nkaba nihangiye umurimo nkashyamo umuryango wanjye kugira ngo babone ikuntu babaho. Abakozi banje Ntabwo rero abakozi bambaruyeho niba wari boss wawe ukabugurishije urajyana n'abakozi bawe nayishyira abakozi bawe. Nibishoboka rero ubwo turananiranywe. Icyo cyumve rwose. Ntabwo nacumva. Ugomba kumera abakozi akazi. None reka nkubaza. Nimba umuntu avuga ko Mwigire dore n'uyu mukobwa nuri uri muri konti. Ntabwo giye nkoresha n'abakobwa none. isuku urumva wategeka umuntu icyo azakora. Kandi ikindi uri uhagaze muri kontwari ugomba kumuha umurimo nkusabye. Ugomba kujya arabara amafaranga kandi akaja arikora mu isanduku ko ashatse. Ubwo ni cyakeneye akaciyata kigusabye. Urakirasha. None se reka nkubaze nashaka kunahashyira kenkayori cyangwa kashyira ntuza alimentation. Icyo uzakora cyose azicara kuri kesariye amafaranga. Hanagiye kwashyira ibaje. Kuri kesariye agiye kwashyira ibaje. Nta modoka mate. Baje baraza kwishura si baje kugura inyama. Uwishyuye amwishyura. Ubwo bijya agurishije akabari reka tugure. Abo babiri bafite imirimo z'imihepfu hano ntacu bareke akura mu kaguri muri kontwa igira hino sha uyu watabonye akazi ariko nako wera kugira ngo bakamuha ntacu uyu mwitegereza uyu yaze n'imibare uyu watabonye akazi uyu yaze imibare hano byose byahinduka kandi urabona ko yagira uyu nta kibazo utabonye akazi byahinduka uyu nta kibazo ntabwo nguragaze kuri condition y'uwoto ariko nta kibazo n'umwana aritonda uno mwana wa muntu usabana n'abakiriya uno ugeze hano mwara gukunda n'amafaranga uje no gukora ubukomisiyoneri se ku muntu harimo akantu katari sawa ubukomisiyoneri ariko uyu nguyu rwose nta kibazo ko tugiye gukodesha ahantu ko atari ukugura iyo dukodesha akaba ari akabari gashaje tugiye gukodesha n'umukozi wese wenda ku mushahara wamugabanyirizaho make ariko twumvikane nimureke jye nkodeshe nishyure iby'abakozi ntabwo mu bintege kandi jye ufite ukuntu nzana abakozi ariko gerwa niba mubyumva mu byumba mureke n'umukiriya avuga n'icyo iby'umukiriya avuga n'ibyo ntabwo wamutegeka ntabwo umuntu yaza kukodesha inzu unurangiza umutegeka ngo bazajya yibamo wenyine cyangwa azajya umubare w'abazajya okay si mpangana namwe
icyo nanzuye icyo nategetse ni icyo nimba umwana ndetse abonye akazi. Ni umwana wawe se wabyaye? Ni umukozi wazo. Mupfana iki ubundi ko ntacyo dupfana ariko nimba cyabonye akazi setu kugura biraza. ibyo nanzuye ni ibyo nababwira ni iki nibyo ngibyo kumuha akazi ikirimo kigoranye na rwego. Mwavuga neza. Mwavuganye muhagaze angahe? Ndavugana na bibiki ntibishoboka. Nimuhagarara yambawe mbabona neza. Ntibishoboka. Mukomeze mukomeze akazi ahantu hakeneye isuku. Mucoma nyama ibintu bitunganye bo bakire bagiye bari amafaranga yo gukomeza meshe umunsi ntayo kujyora cyo. Bose nta kibazo. We duhereza ya visite. Nuko duha visite Ubundi akarangiye wa muganeza. Ega murumvikana ya visite. We yaduhereze murumvikana. Murumvikana ntacyo nahombye kuza hano. Wewe ariko urabona ko akazi twari twagakoze. Ndishurwa nanjye se ngiye. Kumvikana. Amafaranga visite ntayo. Nanjye ndisha akazi kanje n'umwanya na esasi nzanye ahangaha. Kandi murabizi ko batajya bakoramo muri comptabilité ubwo bongera. Iyo ushaka gukira wongera ntabwo dukuramo. Ubwo ro mwihangane mwarambagije nabi. Udukujeho burundu. None se ubusisi we mu rugo cyamara. kandi nakubwe ngo umugabo mwamuvanye. Wacacenda nawe. Ubundi ikintu gituma ariko iki mw'inkanga mukozi ni iki ya business itsemai tutagurisha kandi amafaranga yarayafite mu gikapu. None guhuye umukobwa akazi nicyo kintu cyane nyuma yarura tukamushakira kandi handi handi uramushakira kaso duherezayo twakoreye ukamujana saho ntazi ngo bakoraga gute bari gukora nyine duherezayo twakoreye nta bunini n'iki gitumye bakoreye mukozi 20 aho ngaho mu byo mwakoze avuyemo iki none ya telefone ya visite ngahembwa mugo winjije muyo ninjije sasa byose subineyemo ngogo ki ukoza mu so byangize kazanwa amagara basi duhe 10 Sheri. yes ese burya tegende byanze sha ayo musa wewe sheri yego sheri urukuvuga nta reka twigende yari gwashaka ubwo sheri kugenda ngo mwigishe nimbarura haha urukumva agenda asahahe ntabwo mwimye imari ntacyo atagira butarone ariko subundi nyirabutarone niwe wari rekanze reka umusheri ko mudakora imirimo mukora imirimo reka nyirabutarure iryo jambo rarisiga basha samufye kwa nanu bahanenze umwanda yabaye w'imibu kira mu nzu be nako Niba ukora ibyo mukora cy'ababikora. waje se ukabakora wenyine so kuba twumvise ngo niyo twagenda yasigara mama wasigara ya nisheri wa shushu ndikubasabira akazi bakakabimara mama shenge cyangwa utwira ndetse tutabyumvishe rwose ucu ucuri